Yes, wari utangiye kutubwira rero, urimo uratubwira uko byagenze, urimo uradusobanurira, wari ugeze aho wari ugeze, wagiye kwa muganga. Ubwo ukigera kwa muganga hariya i Musanze niho bakohereje mu bitaro byo muri Butaro. Ugezeyo rero byagenze bite? Bareba uburyo nyine babura uko babigenza, babura urushinge, babura ikinini, babura icyo bampa mbese. Ubwo bahise bafata icyemezo cyo gufata inyama ngo barebe nyine indwara irimo, baje kuyipima barebe barebe ikibazo cyaba kibitera kirimo. Ubwo nyine nabayeyo uwo munsi, undi wa kabiri, ejo bukeye bati Imana iraguha. Ubwo rero ntabwo nari ndi jyenyine. Birumvikana. Muze mufate ibisubizo. Naraje ninjira mu biro nyine. Ubwo bakora uburyo barandika bati none Ernest nta ndwara iri kuriho, kandi iki kintu kikuriho hano nitukibaza tukagikebaho kirakira, ariko nyuma yaho kizongera kigaruke. Kigaruke. Kigaruke kibyimba. Ahubwo rero icyemezo ni ukugira ute, ni kubaga bakuvanyeho. Nuko nta kundi. Nje ubwanjye ubwo nje naravugaga nti Mana yanjye mungirire vuba kuko ibi Wararibwaga. nta bundi buzima nsigaranye muri uku kuguru, ntabwo bishoboka mu kukureka. Bahise banyandikira transfert. Bakimara kubona ko nta kundi, bahita banyohereza mu Ruhengeri. Ruhengeri ubwo niho bagize ute? Bafashe umwanzuro. Umwanzuro wavuye muri Butaro. Ubwo umwanzuro wavuye Ruhengeri najeyo ari ukugira ngo bagire uko babigenza. Ese ubwo nko muri Butaro banyohereje kugira ngo wenda bangabanyirize itike. Kuko urumva niba nk'umuntu wari umukarane nk'uko njye nari nkuzi, ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye nyine. Kugira ngo nanjye nkumenye ni uko twakundaga kuzamukana mu modoka, nanjye ndi kuza ngiye mu kazi, urumva nanjye nabaga nteze nk'ibisanzwe nawe uteze, ariko gusa kubera ko wabaga, impamvu nakumenye ni uko wabaga wambaye ya taburiya muba mwambaye, Igiye gusa aha yari igiye gusa n'ubururu, ndatekereza n'ubururu. Naravuze nti rero mukureho Mana, mumbabarire, mbe nk'abandi n'abagendera mu tugare bariho kandi babaho. Kandi babaho. Babaho. Mukureho ntacyo kimariye. Nabaga ndi mu kazi, wenda ndaje nka kuriya, nk'iriya modoka iraje, aba bigeraga ku ntuma hano gutya, niba ari amakese 4 sininakagombye kuyazamura ngo nyegeze aha. Kubera yego. Kubera nisi urumva hano hari hafite ibiro birenze ya makese. Havuga rero none reka njane 2. Ubwo nakagombye kujayo inshuro imwe, ngiye inshuro 2. Ese ubwo urumva icyo kintu cari coroshe? Ntabwo byari byoroshye. Wapi. Ubu none ubwo navuze nti rero mukureho, mbeho uko mbayeho, mbeho nabi, ariko mbeho nta kundi. Ubwo ariko byumvikana ubwo bakimara kubikora gutyo, bakimara kwa muganga kugira kubiteganya ngo bigende uko nguko, byumvikane ko ubu ntabwo ukiribwa muri urwo ruhande. Oya, ntabwo ndibwa cyane, usibye utuntu nyine, utuntu tw'udusonga two tuzamo, ariko nyine ntacyo dutwaye kubera ko isaha ku isaha aho navuye hose bambwiraga ko utwo tuntu tw'udusonga dukubita tugomba kuza, tugomba kubaho. Niyo nabona insimburangingo, ako kantu kagomba kuza. Nako kanagomba kuza. Kagomba kuza. None se uvuze iby'insimburangingo, hari abantu baba barakwemereye kuba bagufasha kugira ngo babashe kuguha insimburangingo? Ntabo, sibyo, ubwo ni uguteganya. Ni uguteganya. Wenda ni ukuntu wabona abaterankunga ukuntu bakambamo bakamfasha nyine, wenda hari igihe nababona casi. Ni uguteganya nyine. Ni uguteganya. Burangiye ikintu kintunguye ni ukuntu akamanje kuza ari agasebe kikagakira bukakongera akaza ubwa kabiri. Iyo ndwara ntabwo nyisobanukiwe, ariko ubwo nanje ubwanje ntabwo nayisobanukiwe. Nanje sinzi uko byaje. Bo reka wenda nuko weho twabonanaga kuri andi kuzamuka ukuntu, ntabwo nanje ubwanje ntabwo nzi uko byabaye. Hageze nyuma noneho haba nk'ubushe, ubushe bwo muziko. Urabuzi wahiye ubushe? Kera hari ukuntu habaga hari gusha muziko nyine, gusha umuriro. Ndabizi ndakuwa kundusha, ugatonyoka ukuntu, ndabi ugatonyoka. Ahageze hari ko haba nkaje ndakanda utuntu turi kuvamo amazi, turi kumeneka mbese man ubu nta pantaro nzima ni nakambaye. Iyo nakambaye ni nkiriya cyangwa iyi ni nakagombye kwisa. Dore nubu iyi nubwo nayicishije gutya ni narayisatuje yarabaye ngari kugira ngo ca kindi, kuko hari habyibushe, hari harabyimbye. Ni ukubyibuha se? Oya, ni ukubyimba, ni imvugo ni cya Kinyarwanda kugira ngo hinjiremo. None na hano nkasatuza, none nubwo nagenda uyu yambona akabona ndi kugenda, uyu yambona akabona ndi kugenda, ati si ura ni umusitari, no kwigira umusitari sinzi, kandi ubwo isura shaho yaragize byaranze. Ubwo rero mu mwanya wanje nta kundi ubwo. Ni ukuvuga rero nanjye niyo mpamvu nabitekereje, reka tujye mu kindi cyiciro wenda cyo nuko uburwayi bwaje nuko byaje kugendekera. Ariko urumva nk'umuntu wari umukarane wakoraga akazi k'ingufu, urumva ntabwo uri wa muntu wirirwaga mu rugo. Aricyo kintu wenda cy'ingenzi cyatumye dufata uyu mwanya kugira ngo tube twabasha kuganira n'abadukurikira, nabo nibabona iyi video uwo bizakora ku mutima azagire icyo yakora. Urumva kwa muganga ntabwo byari byoroshye nk'umuntu w'umukarane, na none urabyumva. None urumva nk'umuntu wari utunzwe n'akazi ko kamaboko, ubu nanone cy'ingufu kuko nizo nakoreshaga. Ubu bimeze bitubayeho gute? Ubu nta kuntu mbayeho nabi, nta nisi. Urumva niyo niriwe nicaye hariya ncunga abanywanyi banje kugira ngo wenda niba abakoze barebe uko babigenza, bambe mu kuntu niba wampaye sensa, niba abonye nkawe mugenzi wanje ukaba wewe wenda wakoze ukambya ni 500 nawe ubwo ni urumva ayo ntabwo sinzi niba yagerageza mu rugo nyine. Waba ufite umugore, waba ufite umuryango, waba ufite umugore n'abana? Oya nyine abana bo ntabo mbese ubwo ni ukuyimbaho ku giti cyanje. Oya nta kibazo ibyo ngibyo. Noneho rero abadukurikiye abari benshi, wenda ngaha abadukurikiye gira ikintu wabasaba, barimo barabibona, ariko noneho nawe tugira ikintu wabasaba wumva niba wumva wakenera, kuko bazabona benshi, niba waba usabye nk'abantu wenda umuntu uzabona ikiganiro niki wamusaba? Oya ntabwo ari ugusaba amafaranga,